ibyo ndagira ngo bisohoke ku buzima bwawe. Niba utabyara umunsi wa none urakira kubyara, yatanze umwana kuri ha nawe iramuguha, yatanze umwana kuri sa nawe iramuguha. Yesu ashimwe. Kudashaka Ewe kudashaka, dufite abantu benshi nawe badashaka, dufite abantu benshi bayize bako badashaka kubera ibicano b'abatanzi n'imyuka y'abasizi. Ariko umunsi wa none ndashaka kumenyekana ku iteka riba hari ijambo ryahanuwe, tugiye guhamagara Imana yavuganye nawe icyo yatuvuze gisohoza. Yesu ashimwe. Iyo ndirimbo tugomba kuyiruka tukiri tuzaburi baricuye. Haguruka ku maguru umusaza, amwita umusaza ariko urumujene acyo bitwaye. Amen. Bakomere bati hamza ngo dufite ijambo ryawe ibasha kurema, ibasha kunyura, ibasha gusenya tabaye. Haleluya. Amen. Imana yerekanye ko uri muri serikali. Nutumvikana neza. Nagiye gukora uri muri serikali. Nubwo ugenda kubera ko ugenda ariko ari muri serikali. Numva ndayibona siravuze ngo bitwara mufashe na yagiye na yakuriki. Turatwamagiza igitambo kugira ngo azapfa adashatse. Ntabwo urashaka. Kandi mwe kunangana. Yakubera ashatse yakaba afite n'abana bangana nanjye. Nababwiye ngo dufite ijambo ryahanuwe, hari inyururu ku munsi wa none igiye gusoma mu buzima bwawe. Nawe wicaye hari ibifite, hari kuziritsa rwose, ariko Imana yakunganije, Imana yari yakuza gutera umunsi wa none zo mbaraga ziragusoma. Ariko Imana yavuye uyu munsi wa none, Imana yaguha rwose